ikaze mwese muri kuri ya solfège abateguriwe na Balimus. Yitwa Ndori Ndahiro Pacis, ninjye turakorana no munsi nkuko dusanzwe iminsi dukorana. Mu minsi ishize twari twarize muhundo wa nota twiga n'amadefinisiyo atandukanye. No munsi tugiye gukora by'umwihariko ku manota no ku ngano yayo cyangwa se note et valeur. Tugiye guhera ku gice cy'ishushanyo n'inyito. Turashushanya inota tunayita izina, turayiha amazina yose mu gifaransa, mu cyongereza no mu kinyarwanda. Nizeye ko biraza kuba biri top. Inota rya mbere rinini cyane, rinini mu muzika twemeranyweho ni inota bita mu kinyarwanda barigita uruziga cyangwa se mu gifaransa bakagita ronde. Cyangwa se ruziga mu kinyarwanda, mu cyongereza bakagita a whole note. Sibyo? Iri to kurushaho baryita ruziga nkoni, birumvikana ni uruziga n'inkoni, cyangwa se mu gifaransa bakaryita la blanche, mu cyongereza bakaryita half note. Muri make tugende ronde blanche, mu kinyarwanda ruziga nkoni, cyangwa se mu cyongereza half note. Irya gatatu rito kuri ryo baryita mu gifaransa une noire, uko mubona nyine aka k'umweru kagiyemo umukara, noire. Mu kinyarwanda bakaryita gahiri. Mu cyongereza birumvikana niba twakoze whole note rimwe, half note, so it's a quarter note. Sibyo? Okay, tukajya ku mato kurushaho. Aya ngaya tongeye kubona afite akantu kameze nka hook cyangwa mu gifaransa bakita crochet. C'est une croche. Kinyarwanda tukaryita shami. Ifite akantu kameze nk'agashami nkuko mubibona. Twajya mu cyongereza rikaba 16th note, 8th note. Cyangwa could hear it a quaver. Rikurikira rito kurushaho baratangira kubona double croche kuko rifite udushami tubiri. Ugiye mu kinyarwanda baryita shami bubiri. Cyongereza birumvikana it's a 16th note, kugira ngo bitaba byinshi bakabyita semi quaver. Tukajya ku rya gatatu rero rya nyuma, utunota tuba dufite amakoroshe cyangwa se udushami. Birumvikana niba ari croche, double croche, triple croche. Mu kinyarwanda birumvikana ni shami, twaba dufite shami imwe, shami bubiri, shami butatu. Mu cyongereza birumvikana twakoze 8th, 16th, this must be turagenda dukuba kabiri, so 32nd note. Cyangwa se attention, demi, semi, quaver. Ainsi de suite. Hari ushobora kugira udushami tune gutyo gutyo gutyo. Murakoze cyane. Tugere rero ku cyo bita amasano mu ngano. Ingano ni iki? Uburebure bw'inota ni iki? Amanota agenda agabanukamo kabiri mu burebure. Uko ugenda uva ku inota rinini nkuko twabivugaga hariya,
kuva ku inota rinini ugera ku rito. Muri make inota ringana inshuro ebyiri iri rikurikira. Tugendeye kuri ibyo ngibyo mu ngano, muri make iri nota ni inshuro ebyiri rirerire kurusha iri ngiri. Muri make ni uko mu gihe iri nota rijyaho ribyara amanota aya abiri. Iri ngiri cyangwa se iryo twise ruziga nkoni, ruziga nkoni ibyara gahiri ebyiri cyangwa se une blanche donne deux noirs, rimwe kabiri. Bigakomeza, noir cyangwa se gahiri ibyara shami ebyiri, shami ebyiri zikabyara shami bubiri ebyiri. Birumvikana ko shami bubiri ebyiri zibyara shami butatu ebyiri, gutyo gutyo gutyo. Tukaba tubonye amasano mu ngano, tukaba tugiye gukora ikintu bita table de valeur. Ariko mbere yuko dukora urwo rutonde, tugiye kubanza twiga utuntu duke turaza kwifashisha muri uru rutonde. Nota bene rero, iyo dufite amashami abiri akurikiranye, dushobora kuyahuza dukoresheje agati. Muri make tugashushanya gutya, aho gushyiraho tugahita duhuza n'agati. Aka mu cyongereza bakita beam. The same cyangwa se bimwe biba iyo tushyize shami bubiri ebyiri zikurikiranye, zizabyara shami bubiri ebyiri zikurikiranye ariko dushobora guhuza zaba ari enye, ushobora kuzishorerana nk'uko gukurikiranye. Tujye ku cyo rero bita table de valeur za muzika. Uko mubibona aha ngaha, twamaze kumenya yuko uruziga ibyara za ruziga nkoni ebyiri. Muri make rimwe kabiri. Ruziga nkoni zikabyara gahiri ebyiri gutya na gutya, ndetse n'aha ibi biratuma n'izi zibyarana gutya. Urabona ko biri bisa. Twagera aha ngaha tukibuka yuko ebyiri ziteranyije, muri make izi ebyiri nshobora kuzandika gutya. So noir irabyara croche ebyiri ziri hamwe, kimwe gutya. Izi uko ari zikabyara ebyiri gutya, ebyiri gutya, nkuko twabivuganye aha ngaha, ko tuzi ko ibyara ebyiri nkuko twabibonye aha. Dushatse twazishyira hamwe, tukazishyira uduti twazo, bikaba gutya na gutya. Twaba tubiri tukabyarana na tune, birumvikana izi ebyiri zizabyara enye kuko dukuba kabiri. Dushatse twafata utwo tune twose tukadushororera hamwe, tukadushyira ku gati, bikaba kano kose kimwe gutya. Tukaba tubonye urutonde rwacu rw'ingano z'amanota. Duhereye kuri izi ngero, dushobora gukora isano hagati y'iri nota n'aya ngaya, tukavuga yuko ruziga ibyara za gahiri ruziga imwe ebyiri eshatu enye. Nabibonye ikabyara zingahe? Ebyiri. Twakomeza tukimanukira eshatu enye ikabyara umunani, ikabyara za cloche umunani, ainsi de suite. Urebye neza valeur ushobora kugenda ubona yuko rimwe ibyara kabiri, ikabyara kane, ikabyara umunani, cumi n'esheshatu zimeze gutya. Biroroshye cyane kubifata gutya. Ubwo amanota agenda abyarana kabiri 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 kabiri, bikaba bisobanura ino tableau. Mwakoze cyane. Okay, kwiyibutsa rero ibyo twize hamwe
twize uburebure n'amazina y'amanota, inyito zayo mu ndimi zose, ari Igifaransa, ari Icyongereza, ari n'Ikinyarwanda. Dutanga ingero zitandukanye, dufite n'imyitozo buriya izabafasha kubisobanukirwa neza, n'ingero nyinshi cyane zanditse muri PowerPoint na PDF zacu. Mwakoze cyane, na isomo ritaha.